Nzima. Izina ryawe Yesu niryo rimpumuriza, izina ryawe Yesu niryo rimperekeza, izina ryawe Yesu niryo gakiza kanjye. Singizwa Nyagasani Yezu, nihasingizwe izina rya Yezu, izina ukirizwamo, izina dukirizwamo, izina ritubera ibisubizo. Yezu singizwa, izina ryawe Yezu, izina ry'ububasha, izina ry'ubushobozi. Yezu muvandimwe, iyambaza izina rya Yezu, shyira imbere izina rya Yezu, singiza izina rya Yezu, byose ibyo usaba mu izina rya Yezu, singiza mu izina rya Yezu, mu izina rya Yezu, Yezu. Gira uti Yezu ndagukunda, gira uti Yezu ndakwizera, gira uti Yezu ngukomeyeho, gira uti Yezu nta na kimwe cyantandukanya nawe, gira uti Yezu nta n'umwe wantandukanya nawe. Yezu, ni iki cyantandukanya n'urukundo nkunda? Gira uti Yezu umukiza wanjye, Yezu urashoboye, Yezu ndakwemera, Yezu ndakwizera, ndagukunda Yezu. Yezu, izina ryawe ni izina ry'ububasha, izina ry'ubushobozi. Dore ari hano imbere yawe, ari hano imbere yawe. Yezu ni muzima, ari hano imbere yawe. Izina ryawe Yesu niryo rimpumuriza, izina ryawe Yesu niryo rimperekeza, izina ryawe Yesu niryo gakiza kanjye. Ni ukuri niryo gakiza kawe, niryo gakiza kacu. Izina rya Yezu, nta rindi zina wabonanamo amahoro, nta rindi zina wabonanamo igisubizo, nta rindi zina rikumurikira ryakumurikira, nta rindi zina. Izina rya Yezu, izina rya Yezu rihore ku munwa wawe, izina rya Yezu mu bitekerezo byawe, izina rya Yezu mu mpeko yawe, kuko ari we mahoro yawe, niwe byishimo byawe. Izina rya Yezu. Iyo ngeze mu bibazo rimbera igisubizo. Iyo ndi mu kaga riranduhura, nzorizirikana. Yezu niyo mahoro yacu rero, ni mahoro yacu, tuzamuririmba, tuzamusingiza. Yezu, Yezu, Yezu. Niwe wabuze ati nimusabe mu izina ryanjye, icyo muzasaba cyose mu izina ryanjye muzakibona, muzasubizwa. Nimusabe, nimusabe muzakingurirwa, mukomange, nimusabe muzahabwa, muzasubizwa, nimusabe. Nimureke rero maze twisunge izina rya Yezu, dusabe, twisunge izina rya Yezu, dutere hejuru, twizere izina rya Yezu, maze dusabe ibyo ngibyo byose twazanye uyu munsi, uyu munsi twaje kumwereka. Ni ukuri twizere, tugire ukwemera, tugire ukwizera. Ni ukuri niwe mu izina rye byose bibona umurongo, bibona igisubizo isaha yabyo yageze. bitewe n'ugushaka kwayo. Imigambi ye ntabwo ari imigambi yacu, imigambi inyuranye n'iyacu, isumbye kure iyacu. Rero niwe twisunga, niwe twisunga, niwe twisunga, niwe dutabaza, niwe dutabaza, niwe dutabaza. Mu bitagaragara iratugoboka. Imbaraga z'ibikuzimu irazidukiza. Niwe rero mahoro yacu, niwe byishimo byacu. Yezu ndakwizera, Yezu ndakwizera, ni ukuri Yezu ndakwizera. Nuko rero muvandimwe, Yezu turamwizera, Yezu turamwizera, turamwizera. Ni nawe tugiye gutura ibyo ngibyo byose, ibyo ngibyo byose turamutura. Yezu muzima, Yezu ukuboko kwe rero nakurambure kudukoreho, ukuboko kwe nakurambure gukore kuri buri wese, ukuboko kwe nakurambure guhagurutse uwo nguwo waguye, ukuboko kwe nakurambure gukore kuri uwo nguwo wumva wihebye, uwo nguwo uri kure. Ukuboko kwe, ukuboko kwe gufite ububasha, ukuboko kwe gufite ububasha. Ni ukuri nka wa wundi wavuga ati: "Ngwino, ngwino Nyagasani, ngwino muramburireho ikiganza, ngwino muramburireho ikiganza, ngwino umukoreho arakira." Mu ivanjiri twumvaga aho yamubwiraga ati: "Yezu ngwino, umwana wanjye ameze nabi, umukozi wanjye, umugaragu wanjye ameze nabi, ngwino umuramburire w'ikiganza, ngwino umukoreho arakira, ngwino." Uyu munsi rero nawe mubwire, mubwire uti: "Rambura ukuboko kwawe unkoreho, rambura ukuboko kwawe ukore ku mugaragu wanjye, ukore ku muja wanjye, ukore ku muvandimwe wanjye, ukore ku mwana wanjye, ukore ku mugabo wanjye, ukore ku mugore wanjye, ukore ku mubyeyi wanjye, ukore ku muturanyi wanjye, ukore ku nshuti yanjye, ukore no kuri uriya wenda udafite umusabira. Rambura ikiganza cyawe maze uzenguruke, uzenguruke, maze abo ngabo bose baheranywe n'agahinda ubahagurutse, abo ngabo bose baheranywe n'ibikomere ubahagurutse, abo ngabo bose baheranywe n'ibikomere ubomore, abo ngabo bose baheranywe n'amarira ubahanagure, ubahoze amarira, abo ngabo bose baheranywe n'ibiyobyabwenge ubahagurutse, ubereke indi nzira, ngo bose baheranywe n'ingeso zinyuranye waba ari wowe ubereka inzira nziza ikuganaho, maze ubagirire impuhwe, aba ari wowe wenyine bayoboka. Abo ngabo bose, abo ngabo bose, Nyagasani Yezu, uyu munsi barambaraye imbere yawe. Abo ngabo bose bari mu nzira bajya mu makoraniro gusenga, mu makoraniro akuramya, abo ngabo bose biyambaza abandi bavandimwe ngo babasabire ahantu hanyuranye, abo ngabo bose, Nyagasani Yezu, buri wese uri hano, rambura ukuboko kwawe maze umukoreho. Nyagasani Yezu, buri wese rambura ukuboko kwawe umukoreho. Turakwemera, turakwizera Nyagasani Yezu, turakwemera, turakwizera Yezu mwiza, Yezu, Yezu. Muvandimwe rero, bwira Yezu ngo wamubwiraga ati: "Ngwino ukore ku mwana wanjye, ngwino ugere mu rugo rwanjye, ngwino ugere aha. Nyagasani Yezu, ngwino winjire muri gahunda zanjye, ngwino winjire muri projets zanjye." Ni ukuri Yezu, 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 reba buri wese, reba buri wese, reba ntihagire igice cy'umubiri Nyagasani Yezu wirengagiza. Reba buri wese rero, ukoraho buri wese, ukoraho buri wese ku mutwe wacu, ku mubiri wacu, ku ngingo zose. Nyagasani Yezu, ubwenge bwacu, umubiri wacu, Nyagasani Yezu dukoreho, dukoreho Yezu mwiza. Yezu ndagusenga, Yezu ndakwizera, Yezu ndagukunda, Yezu, Yezu muzima. Muvandimwe rero, ni ukuri mutakambire. Muvandimwe, ni ukuri muri aka kanya, nyuma yo kumusingiza, nyuma yo kumushimira, nyuma yo kumubwira ibyo byiza byose adukorera, ariko tunamubwira ko hari aho tumukeneye cyane, ko turambiwe n'ibi ngibi n'ibi n'ibi, ku mutima wacu uremerewe. Ni ukuri yaravuze ati: "Nimusabe." Nimusabe, nimusabe muzahabwa, nimukomange muzakingurirwa. Niwe wavuze ati: "Ndaje maze mukize, humura, ndaje, ndaje maze mukize mubone ikuzo ry'Imana." Sinakubwiye ko niwemera ubona ikuzo ry'Imana? Sinakubwiye ko niwemera ubona ikuzo ry'Imana? Uyu munsi arakubwira ati: "Bibe uko ubyemera." Uyu munsi arakubwira ati: "Bibe uko ubisaba." Arakubwira ati: "Bibe uko ubivuze." Ni ukuri, Yezu Kirisitu umwe wavugaga ati: "Nibura nkore ku nshundura ze," nawe uyu munsi uramufite. Mubuze amaso, mubuze amaso. Yezu ni muzima, Yezu ni muzima. Wowe umwizanire wowe ubwawe, umuzanire uwawe, umuzanire uriya wakunyuzeho. Yezu ni muzima. Yezu, ndakwizera Yezu, kuko ubwami n'ububasha n'ikuzo ari ibyawe, Nyagasani, iteka ryose. Kuko ubwami n'ububasha n'ikuzo ari ibyawe, Nyagasani, iteka ryose. Kuko ubwami n'ububasha n'ikuzo ari ibyawe, Nyagasani, iteka ryose. Ubwami n'ububasha n'ikuzo ni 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 ibyawe, Nyagasani, iteka ryose. Kuko ubwami, Nyagasani, n'ububasha n'ikuzo ari ibyawe, Nyagasani, iteka ryose. Ni ibyawe, Nyagasani, iteka ryose. Yezu, ndakwizera. Mubwire rero akakuri ku mutima uti: "Yezu, ndakwizera." Yesu, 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 Yesu. Yesu, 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 Yesu. Uhoraho abwira Yeremiya iri jambo: "Nk'uko ubyibonera, bariya bantu bibwira ko Uhoraho yatereranye ya miryango ibiri yihitiyemo. Niyo mpamvu basuzugura umuryango wanjye, kuko kuri bo utakiri igihugu. Nyamara ariko Uhoraho avuze atya: Njyewe wagennye gahunda y'umunsi n'ijoro, ngaha amategeko ijuru n'isi, natererana nte inkomoko ya Yakobo n'iy'umugaragu wanjye Dawudi? Ese ubwo nareka gutora mu buzukuru be abatware b'umuryango wa Aburahamu, Izaki na Yakobo? Oya." Nzabagarura kuko nabagiriye impuhwe. Ijambo ry'Imana. Ni muri Yeremiya umutwe wa 33, umurongo wa 23 kugeza ku wa 26. Yeremiya umutwe wa 33, 23 kugeza ku wa 26. Uhoraho abwira Yeremiya iri jambo nk'uko ubyibonera. Bariya bantu bibwira ko Uhoraho yatereranye ya miryango ibiri yihitiyemo, niyo mpamvu basuzugura umuryango wanjye, kuko kuri bo utakiri igihugu. Nyamara ariko Uhoraho avuze atya: njyewe wagennye gahunda y'umunsi n'ijoro, ngaha amategeko ijuru n'isi, nahatererana nte inkomoko ya Yakobo n'iy'umugaragu wanjye Dawudi? Ese ubwo nareka gutora mu buzukuru be abatware b'umuryango wa Aburahamu, Izaki na Yakobo? Oya, nzabagarura kuko nabagiriye impuhwe. Ngiryo ijambo ry'Imana. Nuko rero Nyagasani arakoze, Nyagasani arakoze. Nzabagarura kuko nabagiriye impuhwe. Ntabwo natererana umuryango wanjye, ntabwo nawutererane. Abibwiraga ko nawuvanyeho amaboko baribeshya. Umuryango wanjye nywukomeyeho kubera ko umugambi wanjye nzawuzuza. Nuko rero muvandimwe, Imana igukomeyeho. Muri batisimu yaragutoye, muri batisimu yakugize umwana wayo. Ni ukuri isi izakwisekera, isi izabona ko watereranywe, ko wabuze epfo na ruguru, ariko emera wizirike ku Mana yawe, emera wizirike ku Mana yawe. Uhoraho arakubwiye umunsi ati komera, ni ukuri nzakugarura, ngufitiye impuhwe, ntihazagire ukwiteruraho. Ntabwo natererana umuryango wanjye, ntabwo natererana uwitwa uwanjye. Singizwa Nyagasani, habwa icyubahiro Nyagasani, singizwa Nyagasani, habwa icyubahiro Mwami mwiza. Nagira ngo rero muri aka kanya ufate akanya gato urangamiye Yezu Kristu bucece, ni ukuri, maze tuzirikane ibisingizo twamuhunze, ishimwe twamuhaye, ibyifuzo twamuhaye twamugejejeho, n'ukuntu atwibukije ko adukomeyeho twe muryango we, adufitiye impuhwe. Murangamire nawe akurangamire, umubwire uti Yezu urakoze. Urakoze Nyagasani Yezu, urakoze Yezu mwiza, urakoze. Urakoze. Merci Jésus, urakoze Nyagasani Yezu, urakoze, urakoze, urakoze. Wacu waraturinze. Ingorane twagize waraturinze. Urakoze. Merci Jésus, urakoze. Ndakubwiye ngo urakoze ibyo unkoreye, ibyo wankoreye. Urakoze Nyagasani Yezu, ibyo ukoreye umuvandimwe, ibyo ukoreye uyu n'uyu mu bateraniye hano. Urakoze Nyagasani ku ijambo ryawe, urakoze ku ndoro yawe, urakoze Nyagasani ku rukundo rwawe. Warandinze, urandinze, urandagiye, uri umugenga w'ubuzima bwanjye, urakoze Nyagasani. Mu ngendo twakoze waraturinze, mu mayira twanyuze waraturinze. Nuko rero ni ukuri aho hose yakomeje kuturinda, urakoze Nyagasani Yezu.